Ndabashuhuje cyane, ndabifuriza ibihe byiza aho muherereye hose. Reka dushimire Imana yaremye ijuru n'isi, inyanja n'ibiyirimo, kandi tuyihimbarize ibyo yakoze. Imana yatanze umwana wayo kugira ngo apfire ibyaha byacu. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuyihimbaza, kwinezererwa, twaba tubabaye cyangwa se twishimye. Tujye kwigana ijambo ry'Imana. Ndakwinginze ngo uhuguke, kandi uhugukire icyo Uwiteka avuga, kuko nicyo cy'ingenzi kurenza ibindi byose. Shimishijwe nuko nkihumeka umwuka Imana impa ku buntu, kandi nawe unkurikiye cyangwa se ugiye gukurikira ijambo ry'Imana, unezezwe n'uko uri. Ushobora kuba uri mu bibazo, ariko Uwiteka arakubona. Ushobora kuba ushavuye, Uwiteka arakubona. Ushobora kuba wishimye, uko kwishima ntibigutware ngo wibagirwe Uwiteka, ahubwo Uwiteka umuhanga amaso niwe gakiza kawe. Nejejwe rero no kuba Imana impaye aka kanya ngo tuganire ku byanditswe byayo byera, kandi by'ingenzi kurusha ibindi byose. Mbere y'uko rero dukomeza, reka mbanze nsenge. Data mubyeyi udukunda, wowe uri mu ijuru, ukaba uri mu buturo bwera, uri ku ntebe y'imanza, ni wowe ubabarira ibyaha, uhabwa icyubahiro. Ijambo ryawe ni ukuri, kandi ijambo ryawe rirakiza. Reka umwuka wawe atsinde imitima yacu, kandi udushoboze kuguhugukira. Amazina yacu yandike mu gitabo cyawe, nibwo tutazarimbuka. Data, utubare kuko turi babi, kandi ntutujye kure. Mu izina rya Yesu Kristo, amin. Uyu munsi, isaha nk'iyi ngiyi, tujye kuganira amagambo avuga ngo igituma ari ngombwa kubwiriza Kristo. Igituma ari ngombwa kubwiriza Kristo. Ibibwirizwa byose, ibyigisho byose bitarimo Yesu Kristo, biba ari ibibwirizwa cyangwa se ibyigisho bya Kayini, bidafite icyo bimariye abantu. Niyo mpamvu Uwiteka adushoboze kwerereza Kristo icyo yadukoreye, maze ahacu habure, ahubwo haboneke cyangwa se hererezwe Yesu Kristo. Turasoma amagambo ari muri Bibiliya, muri Yeremiya igice cya 10 umurongo wa 23. Yeremiya igice cya 10 umurongo wa 23. Yeremiya igice cya 10 umurongo wa 23. Reka tujyane yo dusome mu izina rya Yesu Kristo. Haranditswe ngo, Uwiteka, nzi ko inzira y'umuntu itaba muri we, ntibiri mu muntu ugenda kwitunganiriza intambwe ze. Uwiteka, nzi ko inzira y'umuntu itaba muri we, ntibiri mu muntu ugenda kwitunganiriza intambwe ze. Nshuti muvandimwe na mushiki wanjye,
hari igihe twibeshya tukibwira yuko ibyo dukora cyangwa se uko twitwara ari byo bituma duhabwa agakiza n'Uwiteka, ariko icyo ni ikinyoma, ntabwo ari byo. Kuko mu muntu ugenda gutunganya inzira ze ntibibamo pe, ahubwo duhora twishongora, twiyemera, twishyize hejuru, inarijye ariyo twahashyize imbere kurenza gushyira imbere Kristo. Ibyo rero nta kindi bibyara uretse kuzisanga twarimbutse, kandi Yesu Kristo yarapfiriye gukiza ibyaha byacu. Ni inama ya Satani gutuma abantu basimbuza ibyangombwa ibitari ngombwa, bikaba ari byo bategaho amakiriro. Wowe ni iki kitari ngombwa wasimbuje Yesu Kristo ndetse akaba ari nacyo utezeho amakiriro? Ni akazi, ako kazarangira, kandi nukomeza kukiringira uzarimbuka. Ni imiryango ufite ikomeye, nayo izarangira, nawe ujyane nayo. Ni idini usengeramo, ntacyo rizakumarira, ahubwo uzapfa nabi. Ni umugabo wawe, nawe bizarangira arimbutse natihana, kandi nawe mujyane nimugumya gutyo. Ni imitungo wibitseho ahantu henshi hatandukanye, iyo yose nta kimaze. Igifite agaciro ni igitambo cy'i Kaluvari. Yesu Kristo yapfiriye ibyaha byawe nanjye kugira ngo dukire. Kubera iki twiringira ibindi bidafite umumaro? Kubera iki dufata icy'ukuri tukagishyira ku ruhande, kandi icy'ukuri ni igitambo cy'i Kaluvari? Twarangiza tukimika ibitari iby'ukuri. Ndakwinginze, hindura, va mu nzira urimo ujye mu nzira Uwiteka ashaka kubamo. Niba atari ko bimeze, birarangira ugiye, kandi ntuzavuge ngo ntiwaburiwe, ntiwabwiwe. Muri wowe nta cyiza na kimwe kibamo, nta n'icyo ushobora gukora cyiza ngo gikize abandi cyangwa nawe kigukize. Igitambo cy'i Kaluvari gusa nicyo cyonyine gihagije. Barakomeza bakavuga ngo ibimenyimenyi byinshi by'iyo nama ya Satani bigaragara neza iyo dusesenguye inyigisho z'amadini ataramwe. Amadini ataramwe, ubarizwa mu idini, urarizi, ariko cunga neza urebe ibyo wigiramo, niba bikuganisha ku gakiza cyangwa se bikujyana Gehinomu. Kuko uyu munsi abanyamadini benshi nabo kwishakira indamu. Indamu rero ni y'abantu batezeho amakiriro aho kugira ngo bahange amaso Yesu Kristo gusa. Yatumye benshi basimbuza isabato umunsi wa mbere, mu cyimbo cyo kuyibiza bakuze bagatonyangiriza impinja, maze kandi mu cyimbo cyo gutega agakiza kuri Kristo wenyine bagatega amakiriro ku mirimo yabo myiza yo gukomeza amategeko na gahunda y'idini, bakagira ngo nibyo bizabakiza kandi atari byo. Amadini yaradushutse, n'uyu munsi aracyadushuka, ngo nitukora neza ibyo adusaba ngo nibwo tuzajya mu ijuru. Nyamara ibyo ni ibinyoma, nta kuri kubirimo. Idini iryo ari ryose waba usengeramo, ibyo ntabwo bindeba, ni uburenganzira bwawe, ariko umenye ko n'udashingira agakiza kawe ku cyo wakoreye i Kaluvari, ku cyo Bibiliya ivuga, ukagashingira ku cyo umuyobozi w'idini avuga, bikurangiriyeho rwose. Amategeko nta gakiza atanga. Amategeko ni umushorera ugeze abantu kuri Kristo. Ubwo ndavuga amategeko 10.
nyamara uyu munsi abantu tuyihambiraho ngo niho tubonera agakiza. Oya, aradushorera akatugeza kuri Kristo. Icyakora umushorera adahari urumva ko n'agakiza kataboneka. Ni ukuvuga ngo iyo aradushorera akatugeza kuri Kristo, hanyuma Kristo akaba ari gutanga agakiza. Ariko amategeko icyakora ni ukwerekana icyaha, kandi icyaha ni urupfu. Bivuze ngo umunyabyaha aba yishe amategeko, mbese akatirwa urwo gupfa. Rero Kristo arahagoboka kugira ngo akize umunyabyaha wari ugiye gupfa urwo rupfu rubi rw'iteka ryose. Hanyuma rero amadini agashyiraho gahunda runaka kugira ngo abayoboke bayo baziyoboke. Nyamara izo gahunda nta gakiza zitanga, ntacyo zibasha gukizaho umuntu uretse kumuganisha ahantu habi. Harimo benshi bibwira ko bashobora kwikiza kubw'imihati yabo, bakabivuga mu biganiro no mu masengesho no mu bibwirizwa. Nushaka uzamara amajoro usenga, nushaka uzabwiriza ute. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo bikiza umunyabyaha rwose, ndakurahiye ntabwo ari byo. Umunyabyaha akizwa gusa no kwizera igitambo cy'ikaruvari gusa, ibindi bikaza nyuma. Uko niko kwibeshya, kuko nta n'umwe wakwikiza, nta n'umwe wakwikiza. Yeremiya igice cya 13:23. Shuti zanjye, nta n'umwe wakwikiza, nta n'umwe. Urikiza se kandi uri mubi? Ndikiza se kandi ndi mubi? Yeremiya 13:23. Haranditswe ngo, mbese umunyetiyopiya yabasha guhindura ibara ry'umubiri we cyangwa ingwe ubugondo bwayo? Namwe ni uko ntimwabasha gukora ibyiza kandi mwaramenyereye gukora ibibi. Natwe nuko ibyanditswe byera biratubwiye ngo ntitwakora ibyiza twaramenyereye gukora ibibi. Nta cyiza kiba mu muntu rero. Mu Baroma igice cya 3 habivugaho neza by'uko nta cyiza dukora. Reka mpasome mwumve, mutagira ngo ni ugusebanya cyangwa se gukabya. Ndabizi ijambo ry'Imana riri kwigishwa, cyane cyane ingingo nk'iyi ngiyi igakomozwaho, ihita ikoma kuri kamere yacu, tugatangira kuvuga ngo bariya baraca imanza. Oya, ibyanditswe byera nibyo bibivuga, ntabwo ari jye. Abaroma igice cya 3, reka tuhasome twumve. Haranditswe ngo, umurongo wa 10, umutwe w'amagambo uravuga ngo urutaba ibyaha bifite ku bantu. Umurongo wa 10 niho duhereye. Nk'uko byanditswe ngo, ntawe ukiranuka n'umwe, ntawe umenya, ntawe ushaka Imana, bose barayobye, bose bahindutse ibigwari, ntawe ukora ibyiza n'umwe. Umuhogo wabo ni imva irangaye, bariganishije indimi zabo, ubusagwe bw'incira buri mu minwa yabo, akanwa kabo kuzuye ibitutsi n'amagambo abishye, ibirenge byabo byihutira kuvusha amaraso, kurimbuka n'umubabaro biri mu nzira zabo, inzira y'amahoro ntibarakayimenya, kubaha Imana ntikuri imbere yabo. Umva uko duteye. Nuko duteye. Inzira y'amahoro ntayo tuzi, kandi inzira y'amahoro ni Yesu Kristo. Ukuri ntako tugira, kuko ukuri ni Yesu Kristo. Ubugingo ntabwo tugira, kuko ubugingo ni Yesu Kristo. None se dufite iki? Dufite iki? Satani niwe wicaye muri twe, niwe wicaye muri wowe nanjye, niba tutarihana ibyaha byacu.
Uwiteka atugire neza cyane kandi atubabare kubera yuko turi inkozi z'ibibi nyamara ntitubizi. Binyuze mu mwuka we wera rero aduhishurire igikwiriye. Uwiteka aduhishurire igikwiriye. Inzira y'agakiza. Kubw'urukundo n'imbabazi bitarondoreka, Imana yatanze Yesu utigeze ukora icyaha, imuhindura kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Iyo tuyobowe n'umwuka wera, dusobanukirwa na kamere yacu y'icyaha, maze tukihana ibicumuro byacu, noneho tukagendera mu kwizera Yesu Kristo nk'umwami wacu, incungu yacu n'icyitegerezo cyacu. Bene uko kwizera kubonerwamo agakiza, tuguhabwa n'imbaraga iva mu ijambo ry'Imana, n'impano y'ubuntu bwayo. Kristo niwe udutsindishiriza, tukemerwa nk'abahungu n'abakobwa b'Imana, tugakurwa mu bubata bw'icyaha. Kubw'umwuka wera tukabyarwa ubwa kabiri, kandi tukezwa, tugahindurwa bashya mu mwuka w'ubwenge bwacu. Amategeko y'urukundo rw'Imana kandikwa mu mitima yacu, tugahabwa imbaraga itubashisha kugira imibereho mishya. Iyo tugumye muri we, duhinduka abafatanije nawe imibereho y'ab'ijuru, maze tugahabwa ubwishingizi bw'agakiza muri iki gihe no mu gihe cy'urubanza. Amategeko y'Imana ntabwo dushobora kuyashobora Kristo atari we ubidushoboje. Ntabwo bishoboka. None se naruhuka isabato nte kandi Kristo atari muri jyewe ari we nyirayo? Ubwo se nareka inzoga nte kandi Kristo atari muri jyewe? Umunyabyaha yava akagera akunda icyaha, niyo mpamvu umwuka waratabanje kumutsinda ngo amutere kwanga kuzinuka icyo cyaha, maze Yesu akimuceho. Ntabwo bishoboka. Yesu atanga imbabazi, hanyuma akagucaho n'icyo cyaha bikarangira. Dukomeze twige, dukomeze turebe icyo Uwiteka avuga mu ijambo rye. Nta muntu uzakizwa ku bw'imirimo ye. Abefeso igice cya 2 umurongo wa 8 n'uwa 9. Si ku bw'imirimo myiza twakora, ahubwo ni ku bw'ubuntu no kwizera. Urebe nawe ko duheshwa agakiza ku bw'ibyo bintu bibiri, ubuntu no kwizera. Ubuntu bw'Imana aribwo bwagaragariye ku musaraba ubwo yatwitangiye. Ese hari ubuntu bwarenze ubwo? Nubwo waba ukunda inshuti yawe igakora ikosa cyangwa icyaha, bakavuga ngo kugira ngo bayimanike, reka bari we bamanika, wabyemera? Wabyemera ko abantu twikunda? Abantu ko turi indyarya? Hari n'igihe tubwirana ngo turakundana tudakundana? Oya, sinzi ko byakunda. Yesu Kristo we rero byarakunze rwose, kandi n'ubu ngubu atitaye ku byaha byacu, ateze ibiganza kugira ngo atwakire, adukize. Ese urabishaka? Urabishaka? Niba ubishaka, arahari. N'uyu munsi mu buturo bwera ahera cyane arahari, ari gusabira umunyabyaha, ari kumwunga n'Imana yahemukiye. Ahubwo se ibyo bintu urabyishimiye? Niba ubyishimiye ni amena, niba kandi utanabyishimiye nta kundi, ni amahitamo yawe. Hepfo baravuga ngo Pawulo yeruye yuko agakiza k'ubugingo buhoraho katari igihembo cy'ibyiza twakora, ahubwo ari impano y'Imana. Abaroma 6 umurongo wa 23. Mbese handitswe ngo iki? Reka tuwasome.
Abaroma 6 umurongo wa 23 haranditswe ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Kandi ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Bivuze ngo abantu bose batarihana ibyaha ni abapfu, ni intumbi zigenda. Urashaka kugumya kuba intumbi? Yego, niba wishimiye kwibera intumbi nta kibazo, ariko menye yuko amaherezo hari ikizakurikiraho. Abefeso 2:8 katuwasome twumve icyo Uwiteka avuga. Haranditswe ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana. None se ninde wakwikiza? Oya, inshuti ya Satani yakwanga icyaha ite? Ese ugira ngo umutima wo kwanga icyaha hari umuntu wiha? Oya, Uwiteka niwe uwuguha, hanyuma ukakizinuka. Bya bindi byose birirwa babeshya abantu ngo za penetesiya, ngo ibiki, ngo baraturambikaho ibiganza, ngo tubaturire ibyaha byacu n'ibyo twakoze mu ibanga tubibabwire, n'ibyo tutabakoreye tubibabwire. Ibyo ni amakosa, ni amafuti. Uwiteka ntabwo abyemera. Cyakora niba twarabahemukiye dukwiriye kubaturira, kuko niki ijambo ry'Imana rivuga. Ariko niba tutarabakoreye icyaha se turabatura dute? Dore ko ari nibyo twaturaho kugira ngo bizana umwuka mwiza, ahubwo bikazana umwuka mubi bitewe n'abo twabyaturiye abaribo. Uwiteka dufashe kandi atwigishe, abari we udushoboza gutsinda icyaha. Iyo duhabwa ubugingo nk'aho ari ibihembo, ntibyaba bikiri ubuntu. Abaroma 11 umurongo wa 6. Abaroma 11 umurongo wa 6 kadusome twumve icyo Uwiteka atubwirira mu ijambo rye. Kandi ndakwinginze kugira ngo uha agaciro iri jambo, kuko ni iry'ukuri. Abaroma 11 umurongo wa 6 haranditswe ngo ariko ubwo bibaye kubw'ubuntu ntibikiri kubw'imirimo, kuko bitabaye bityo ubuntu ntibwaba ari ubuntu. Nge ntarabaho, Yesu yari yarangeneye imbabazi, kandi nawe nuko. Niyo mpamvu rero ibyo nakora byose si ikiguzi cy'agakiza Yesu yampaye. Oya, agakiza navutse gahari kantegereje. Inshingano yanjye niyo kukemera, ubundi nkatera intambwe nkakakira, nta bindi. Uwiteka abimfashemo kandi nawe abigufashemo. Iyo dukizwa n'imirimo yacu myiza, ubugingo buhoraho bukaba ibihembo by'ibyo twakoze, iyo mirimo yacu yaba ihagije kudukiza na Kristo, yaba yarapfiriye ubusa rwose. Ibi ni ukuri. None se niba imirimo yacu myiza ihagije kudukiza, Yesu yaba yarapfiriye iki? Yaba yarapfiriye ubusa, kubera yuko twaba dufite ububasha bwo kwikiza. Igitambo cy'ikaruvari ntacyo cyaba kikimaze. Ibi rero byo gukizwa n'imirimo, ya madini nibyo yirirwa yigisha. Kandi hari ababyigisha bari inyuma y'umurongo w'icyo Bibiliya ivuga, hari ababyigishwa bari inyuma y'umurongo w'icyo Bibiliya ivuga. Ahubwo bose bategetswe kwihana, bakababarirwa, bakabona amahoro mu mutima, bakigisha ibyo bahawe na Yesu, aho kwigisha ibyo bihimbiye cyangwa se ibihwanye n'inarijye yabo. Abagalati igice cya 2 umurongo wa 21, reka tuhasome. Igice cya 2 umurongo wa 21
hari amagambo avuga ngo simpindura ubusa ubuntu bw'Imana, kuko niba gukiranuka kuzanwa n'amategeko Kristo aba yarapfiriye ubusa. Ibi ndabisubiramo, amategeko nta gukiranuka azana, ahubwo icyo amategeko akora ni ukugukatira urwo gupfa. Hanyuma Kristo, inshuti yacu ikomeye, ikatuzura, ituzurishije agakiza, iduha ku buntu. Ibyo nibyo idukorera, kandi ibiherebwa icyubahiro. Dukwiriye guhora twiyibutsa yuko ubu Kristo butari gahunda y'ibyangombwa umuntu akwiriye gukora ngo abikoze byamukiza. Naho niyiterera agati mu ryinyo akabyirengagiza, Imana izabimuhora. Iyo aba twakijijwe n'imigenzo myiza nko gutanga imigabane n'amaturo, ubwo ni ibyacumi, tubyishimiye cyangwa tugononwa, tukaza mu materaniro byanikize byanze bikunze, bikaba ari byo bidukiza, Yesu aba yarapfiriye ubusa no kuzukira ubundi. Ubuntu bw'Imana tuba twabuhinduye ubusa, kuko tuba dutekereza agakiza k'Imana nk'aho ari ubwishyu Imana itubereyemo kubw'ibyo twakoze. Abaroma 4:4. Ubuse jye nakoze iki kugira ngo Imana impe agakiza? Ni iki? Nta na kimwe. Kandi ndaragahawe ntarabaho. Ubwo se nyine ndi gukora iki? Ayo mategeko se nari kuyumvira bigakunda? Hoya. Abaroma 4:4. Reka mpasome. Abaroma 4:4 haranditswe ngo, nyamara ukora ibihembo bye ntibimuhwanira no guherwa ubuntu, ahubwo abyita ubwishyu. Iyi nakagombye kuba mvuga nti, kuko hari ibyo nkora Yesu Kristo ni mpanguhe, nge ntacyo mfite mpa Yesu uretse ibyaha byanjye. Muri Yeremiya 3:13 haranditswe ngo, icyo nshaka kimwe gusa ni uko wemera ibyaha byawe. Rero icyo ni cyo umunyabyaha asabwa. Umunyabyaha asabwa kwemera ibyaha bye, nta kindi kirenzeho, hanyuma ibindi Yesu Kristo akabyikorera. Kandi umunyabyaha agomba kwiringira imbabazi agiriwe, akizera umutsindishirije, ubundi byarangira akamusaba gukomeza kumwereza muri iyo nzira yatangiye. Hanese mu by'ukuri umunyabyaha ikintu yakora kizima ngo yikize ni iki koko? Nta na kimwe. Ni iki? Ni ukuririmba muri korali se? Amanjwe. Ni ugufasha abakene se? Rwose Caritas ntabwo wayitanga mu ijuru, World Division ntiwayitanga mu ijuru, HCR ntiwayitanga mu ijuru. Yewe na leta y'u Rwanda nabonye itanga inka, igatanga n'ingurube, igatanga n'inkoko n'ibindi, ntabwo wayitanga mu ijuru. Ubwo rero bivuze ngo agakiza ari imirimo. Abakene ntaho twazajya, twapfira mu byaha nyine tukarimbuka, ariko agakiza ntikareba ibyo. No. Umukire uhisemo kuyoboka ijuru azarijyamo, umukene uhisemo kuriyoboka azarijyamo, kandi umukire uhisemo kwitarura Kristo n'igitambo cye bizarangira arimbutse, n'umukene nawe bigende gutyo. Mbega Yesu mwiza, ntarobanura ku butoni, ibyo ukoze nibyo bikugarukira. Inzira uhisemo niyo yubaha. Amahitamo yawe ayaha agaciro gakomeye, mu gihe ab'isi bo amahitamo yawe batayubaha, ahubwo bagukandagira kugeza uhisemo nk'uko bahisemo. Umva ariko umwuka wa Satani ubundi zakiriza n'insengero bikuzura ngo abantu ni abakristo. Ubu Kristo buvuye he? Buvuye kari umwanda, ahubwo Imana dukize uwo mwanda kandi tuyobore. Tujye tubwiriza iteka ko twakijijwe n'ubuntu bw'Imana bitavuye ku mirimo yacu. Abefeso 2:9. Yego rwose twakijijwe n'ubuntu bw'Imana, ntibyigeze biva ku mirimo yacu. Ivuye he?
ubu mutabazi niki nakora cyatuma mpabwa agakiza? Niki? Nta na kimwe. N'ubupfapfa bwanjye, n'ubujiji bwanjye, n'ubugoryi bwanjye, no kwiyemera kwanjye. Ese ubwo oya, ahubwo Imana ishimwe ko ari inkorera ibikwiriye, njyewe ubwanjye nta kuyikorera. Igafata ayo manjwe yose nirirwamo ikaruha mu mukungugu, hanyuma ikancisha bugufi, icyubahiro cyayo kikaba cyo cyererezwa, maze nkahabwa ubugingo, nkahabwa agakiza, nkabyitirirwa di. Kuko gukiranuka nuko Uwiteka, maze igihe nkabyitirirwa. Nawe se urabishaka? Uwiteka arahari ngo abiguhe. None se abandi bibakorera hari icyo bamuhaye? Nawe yabigukorera. Ngo wabaswe n'ingeso ngo zakunaniye, wazijyaniye Kristo. Muri Matayo igice cya 11 umurongo wa 28 kugera 30 haranditswe ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Ugende uhasoma ukomeze wumva ibihari. None se Yesu Kristo aremererwa n'imitwaro yawe? Oya, ntabwo aremererwa n'imitwaro y'ibyaha byacu. Yiyemeje kubyikorera, kandi muri twebwe nta wamusabye kubyikorera, yarabyiyemeje. No mpamvu rero tubimushyire abyikore, ni wabyiyemeje. Twebwe icyacu nicyo kubimushyira gusa. Ariko se turabyemera se? Reka da. Ahubwo dufite aho duhugiye. Hehe? Mu by'isi niho ducuritse imitwe. Ntabwo tubona ko Yesu agiye kugaruka. Ntabwo tubona ko Yesu agiye kugaruka. Nibyigishijwe ko agiye kugaruka, ubyigishije baramufunga ngo arimo ngaragumura abantu. Buretse gato wa muyobozi we, umunsi umwe abuyobora baguhagurukanye, bagubaza impamvu utigeze ubareka ngo bitegera amatwi ibyari kubakiza. Ufite uko uzasobanura rwose. Ibyo byitege. Abantu umudendezo bayoboka Kristo bahisemo. Icyakora nawe byaba byiza umuyobotse. Cyakora nutanamuyoboka, Kristo nta gituga akoresha, akoresha umudendezo. Freedom. Mu ruhande rwacu dukwiriye kwizera. Abefeso 2:8. Ariko rero ukwizera kuvugwa muri uwo murongo si uko gupfa kwemera ko mu bwenge Satani n'abamarayika be basanzwe bizeye Imana, ariko ntibateze gukizwa nuko kwizera kwabo. Yakobo igice cya 2 umurongo wa 19. Abefeso igice cya 2 umurongo wa 8 nahasomye. None reka nsome Yakobo igice cya 2 umurongo wa 19. Twumve kwizera. Abadayimoni nabo baragufite. Niyo mpamvu benshi uyu munsi bizera ariko bikazarangira barimbutse. Yakobo igice cya 2 umurongo wa 19 niwo ngiye gusoma. Igice cya 2 umurongo wa 19 haranditswe ngo wizera yuko Imana ari imwe rukumbi. Ibyo ni byiza, ariko abadayimoni nabo barabyizera bagahinda imishyitsi. Abadayimoni bahindura umushyitsi imbere y'Imana, ariko se wowe ni kanga uhindura umushyitsi imbere y'ijambo rye? Reka da. Urumva abadayimoni batakurusha kwizera, ariko ntabwo bibakiza ibyo. Ntabwo bibakiza. Ngaho nyumvira. Kankomeze. Kwizera gukiza umuntu nuko umwana afitiye se akamwiringira, yagira mu kaga akamunambaho, akamwizigira, akamutegaho amakiriro. Wumvise? Uyu munsi amakiriro uyateze ku muyobozi wawe. Ubwo rero Yesu si uwawe. Kwizera ufite ntabwo ari ukwizera. Oya. Uyu munsi akantu karakoma ugatitira, ukirukanka ufata ibyemezo bipfuye bidafite 10 n'agaciro. Ubundi warangiza ngo urizera. Wizera iki? Nta kwizera ufite, kuko yaba ugufite wakwiringira Yesu Kristo ukamunambaho akagushoboza na bya bintu watinyaga ukabisohokamo kandi wemi. Rero kwizera nk'uko abadayimoni ntabwo ijuru rikwemera. Abadayimoni se banambye kuri Yesu?
reka kandi bamurwanya. Satani sanambye kuri Yesu oya kandi ari umwanzi we. Birababaje cyakora biteye agahinda kwizera kwacu muri iyi minsi kwibinyoma gusa ko kubeshya beshya. Akamwizigira akamutegaho amakiriro. Kwizera Yesu gufite icyo kumariye umuntu nuko komatana nawe ukamwizigira ukamwikoreza amaganya yawe ukiringira ko agukiza. Niwemera ko Yesu agutwara umutima wose uba ufite kwizera gufatanya n'ubuntu bw'Imana kugukiza. Mbese Imana ntabwo idukunda, iradukunda rwose. Mbese kwizera kuzima mwakumvise? Kwizera gufite icyo gusobanuye mwabyumvise? Naho kwizera kw'abadayimoni ko ntacyo kwamarira umunyabyaha. Bite noneho by'imirimo itegetswe n'amategeko tuyireke se ko tudakizwa nayo haba na gato? Soma witonze Abaroma igice cya 3:31. Reka tuhasome. Abaroma igice cya 3:31 hari icyo Uwiteka agiye kutubwira kijyanye noneho n'amategeko. Tuyareke se benshi ko banayanga urunuka ngo ntibagitwarwa nayo? Reka mbyemere. Ariko se Yesu utwarwa nawe kari we nyirayo uramushyira he? Iyo urayashyira he? Reka wumve. Mbese none duhinduza ubusa amategeko kwizera? Ntibikabeho ahubwo turayakomeza. Ntibikabeho ahubwo turayakomeza. Umuntu wamenye Yesu ntarwanya itegeko ry'Imana, kandi nyine Kristo aba ari muri we kandi ari umushoboza kuyumvira, yayarwanya atese ko ibintu byikora muri we. Umuntu urwanya itegeko ry'Imana nta Yesu aba yari bwagire. Ntibakabeshye, ntitukabeshye, tujye tuvugisha ukuri. Nta Yesu aba yari bwagire kuko Yesu yicara muri we. Yesu rero ni nyir'amategeko, hanyuma yarangiza uwo muntu asigara ayoborwa na Yesu. None se Yesu yakuyobora kujya kwica itegeko ry'Imana cyangwa se kurisuzugura cyangwa se kuryirengagiza? Oya. Rero agakiza k'ibihimbano gakwiriye gukurwa mu nzira. Isabato ntushobora kuyiruhuka nta Yesu ufite, ntibishoboka. Oya, ntibishoboka. Rero n'umuntu wanga afite Yesu ntayiruhuke harimo akaga. Harimo akaga gakomeye cyane. Ariko ufite Yesu akayiruhuka ni byiza rwose kuko Yesu ni umwami w'isabato. Ni nawe azarenganyirizwa, ntabwo azarenganyirizwa isabato nk'umunsi. Oya, azarenganyirizwa Yesu uko ni nyir'amategeko kandi si ntabwo imukunda. Ibi nizere ko byumvikanye. Uwiteka komeze kubyumvikanisha mu matwi yacu, dore ko twumva nabi, ijuru rye riduha kumva ibikwiriye. Hanyuma rero iyo umuntu yihaye Yesu agatwarwa umutima nawe akamukunda birengutse, nk'uko mbese umugeni akunda umugabo we akamwiha burundu, Yesu yamuhindura akamugabira ingeso zose zihwanye n'amategeko y'Imana, akazimugabira ku buntu. Imirimo myiza niyo duhabwa na Yesu ari ingaruka nziza yo gusabana nawe. Niwe uduhesha ibishinja byiza n'irari rishya n'ibyifuzo bitandukanye n'ibyo twagiraga mbere tutaramwiha burundu. Bene uko guhinduka k'umutima niko kuduhesha imirimo myiza. Nyamara rero siyo twashishikarira, ahubwo ni amatunda y'Umwuka Wera yizana ubwayo akagaragaza ko uwo mutima wakijijwe. Agakiza k'Imana iyo kageze mu mutima w'umuntu kamuhesha imirimo myiza. Ariko rero imirimo myiza ntabwo ariyo iduhesha agakiza. Ntacyo twakorera guhembwa agakiza kuko gatangirwa ubuntu. Ni impano Imana itanga, ariko iyo gasohoreye mu muntu ntiyabura gukomeza amategeko yose atagombye kubyihatira cyangwa se kubyigengeseraho, kuko iyo mirimo myiza iba yarahindutse nka kamere muri we. Dore uko Imana ikomeza kubivuga: nitwiha Yesu burundu
azaduhwanya nawe rwose mu byo dutekereza no kugambirira. Azafata imitima yacu n'intekerezo zacu maze abihuze n'ubushake bwe, bibisanga n'ingoyi, bituma ibishinja byacu byose bibi byo kumwumvira tutaruhije tubyihatira na gato. Uwiteka adufashe, kandi aho twapfapfanye hose atubabarire kuko turi babi. Mubyeyi wacu, wumve gusenga kwacu, maze udushoboze kukwiyegurira kuko kugukunda bitari muri twe. Kandi utwigishe inzira zawe nk'uko bishaka. Ibyo nibyo nsabye kandi mbisabira abavandimwe banjye n'abazakurikira iki cyigisho bose, ngo biduhere ubuntu mu izina rya Yesu. Amin. Reka dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, ubwo maze kuduhishura ko nta wundi agakiza kabonerwamo uretse wowe, dushoboze kukakira. Karahari, dushoboze kukakira. Twigisha inzira zawe kuko twebwe turi babi. Twambika gukiranuka, utwambure gukiranirwa. Kandi iki cyigisho uzacyumva wese kizamugira umumaro, ntihazaba ari jye uvuga, ahubwo aba ari uzavuga. Komeza ubane natwe, dore ugiye kugaruka kandi bidatinze. Ingoma y'umwanzi igiye kurimburwa, himikwe yawe ry'iteka ryose. Udushoboze kukumvira no kugendera mu byo ushaka, mu izina rya Yesu Kristo. Amina.